Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuzana si tugeze mu mwanya mwiza wo kumva ijambo ry'Imana nk'uko Imana nyine yari duteguriye kubera ko mu materaniro uyu mwanya bari ngombwa tuba twavuze byinshi kandi Imana irumva ariko uyu mwanya nawo ni ngombwa kugira ngo Imana nayo ivuge natwe twumve kubera ko buri gihe Imana ibidufitiye message ni byiza rero kumva message y'Imana tukumva ijambo ry'Imana tukumva icyo Imana itubwira kandi twacyumva tukagitekerezaho tukumva icyo Imana yashakaga ko dukora nicyo buryo Imana ibishaka ntabwo ibishaka ko twumva gusa ngo dutahe hanyuma ntituzagaruka tuzongere twumve dutahe hanyuma ntituzagaruka tuzongere twumve dutahe Imana ibigira ngo twumve niturangira dutekereze tumenye icyo Imana yashakaga hari icyo Imana ibishaka Imana ibahe umugisha rero bene data bwo kuza mu materaniro mwakoze cyane mbere yo gusoma rero ijambo ry'Imana yaduteguriye reka tubanze dusenge Mana turagushimye kuko uri mwiza uri umubyeyi wacu uradukunda turabizi uraturinda mana kuba tugerera aya magingo ntacyo twatanze n'urukundo rwawe n'imbabazi zawe nyinshi mana utugirira uko bukeye turagushimira kurinda kwawe mana turagushima kuba tuzanye mu nzu yawe turagushimira ijambo ryawe mwami ugiye kutugezaho reka mwami rishore rimizi mu mitima yacu ritwigishe buri wese yumva icyo agomba gukora kandi buri wese agushaka n'umwete mwami kuko ijambo ryawe ritubwira neza ko nitugushaka n'umwete tuzakubona uheje kukubona mana gira gukorera imirimo n'ibitangaza babone neza yawe mwami dusabye uburinzi bwawe rero reka dutuze wowe uvuge nitwumva kandi twumvire icyubahiro cyose tugihe wowe byose tubisabye mu izina rya Yesu amen ijambo ry'Imana rero tugiye kurisoma muri Samweli wa mbere igice ni cya 18 duhere ku murongo wa mbere tugeze kuwa gatanu ni hagufiya kandi ni ijambo ryiza bamwe dusanzwe tuza ariko kuko rije nawe utekereza impamvu rigarutse ugira icye ubyibazaho muswe amagambo yanditse ngo urukundo rwa Dawidi na Yonatani nuko Dawidi amaze kuvugana na Sawuli umutima wa Yonatani uherako ubagati gakubiranye n'uwa Dawidi kandi Yonatani akamukunda nkuko yikunda maze uwo munsi Sawuli ajyana Dawidi we ntiyamukundira gusubira kwa se ukundi bukeye Yonatani na Dawidi basezerana isezerano kuko yari amukunze nkuko yikunze Yonatani yijishuramo umwitero we yari yiteye awuha Dawidi n'umwambaro we ndetse n'inkota ye n'umuheto we n'umukandara we nuko Dawidi akajyajya aho Sawuli yamutumaga hose akitonda Sawuli amugira umutware w'ingabo ze abantu bose barabyishimira ndetse n'abagaragu ba Sawuli twakira ijambo ry'Imana urukundo rwa Dawidi na Yonatani benshi si ubwa mbere turwumvise kandi izi nkuru zishimisha abantu benshi kubera ko urukundo rwa Dawidi na Yonatani rwari urukundo rukomeye Yonatani yakunze Dawidi urukundo rutari mu buryarya umutima we ngo uba nk'agati gakubiranye n'uwa Dawidi ni ikintu gikomeye cyane urukundo nyakuri yaramukunze urumva Yonatani yari umwana w'umwami yari umwana w'umwami Sawuli yari umwami wa Isirayeli icyo gihe Yonatani ari umwana w'umwami naho Dawidi uwo kwa Yesaya muzi ko yari umushumba yaragiraga intama ariko yarakoze ikintu cy'ubutwari nanone tutakwirengagiza yari yarishe Goliyati Goliyati wari warajengereje ubwoko bw'Imana Goliyati watukaga Imana Goliyati wari warajengereje Abayisiraheli nuko Dawidi aramwica amutera mu izina ry'Uwiteka Nyiringabo aramwica mbo ntabwo wenda nzi ko ariyo cyatumye Yonatani amukunda cyane ko nacyo cyabamo kubera ko Goliyati nyine urumva mu bantu yahigaga cyane yahigaga Sawuli umwami w'Abayisiraheli nyine
ingabo za Sawuli zose zaragize ubwoba. Dawidi rero akimara kumwica, Yonatani yavuze ati umva ndagukunze. Yaramukunze ngo kuko yikunda, ageze ubwo yiyambura umwitero we ugeza no kumukandara arabimuha. Yarabuze ikindi yamuha, aramukunda cyane cyane kuko yikunda. Bagera nubwo basezerana isezerano ye kugira ngo rwose amwereke ko amukunda, bitari amagambo, bitari uburyarya, bagirana n'isezerano. Noneho rero Sawuli nawe aba arabibonye, abona ko umwana we Yonatani akunze Dawidi cyane cyane. Noneho Sawuli nawe ngo azana Dawidi mu rugo, azana Dawidi mu rugo, aba bana mbonye ko bakundanye, reka mbashyire hamwe, urukundo rwabo nyine barubemo. Afata Dawidi nawe amuzana ibwami, ariko urumva ko yarebye Yonatani ukuntu akunze Dawidi, areba uburyo yikuyemo umwitero akawumuha akikuramo. Reka mpasome. Bukeye Yonatani yasezerana isezerano kubera ko yari amukunze nk'uko yikunze. Yonatani yijishura umwitero we yari yiteye awuha Dawidi, n'umwambaro we ndetse n'inkota ye n'umuheto we n'umukandara we, ibyo byose ngo abiha Dawidi. Sawuli yarabirebaga aravuga ati uyu mwana wanjye biragaragara ko akunze Dawidi pe, ahita afata Dawidi ngo amujyane iwe. Noneho Yonatani aba arashubirwa aravuga ati Imana ishimwe, noneho barazanye ngo tubane, ndamukunda mbikuye ku mutima. Umva mwene data, Imana iguhe inshuti, Imana iguhe inshuti nziza itakuryarya, inshuti igukunda, urukundo nk'urwo Yonatani yakunze Dawidi. Imana ishimwe. Nuko amujyana iwe, Sawuli amujyana iwe. Nuko Dawidi akajya ajyaho Sawuli yamutumaga hose akitonda. Yaragiye nawe umwana mwiza, yubaha umwami, ahamutumye hose akajyayo. Byumvikane ko Yonatani banajyanaga ubwo ngubwo, urukundo yamukundaga ntabwo yari kugendaga musinge. Bakajya bagendana baganira bishimye banezerewe. Nuko akitona, Sawuli amugira umutware w'ingabo ze, abantu bose barabyishimira ndetse n'abagaragu ba Sawuli. Bigeze ubwo noneho Sawuli nawe abona ko Dawidi ari umwana mwiza, Dawidi ari intwari, Dawidi yumvira, Dawidi aho bamutumye ajyayo, Dawidi ari wa muntu uca bugufi akumva, mbese urukundo Yonatani yamukunze rumubera umugisha. Sawuli nawe ngo agira ubwo amugira umutware w'ingabo, mugaba w'ingabo, ndetse ngo n'abagaragu ba Sawuli bose birabanezeza kubera Yonatani. Urukundo bene data, mesaje y'uyu munsi ni urukundo. Urukundo rutagira uburyarya, urukundo nyakuri ngo yamukundaga nk'uko yikunda, ageza n'ubwo yiyambura imyenda yari yambaye arayimuha, biramunezeza bifata neza. Ahangaha nyine ngo ntange na ka message nge narisomye birantangaza. Ushaka guha umuntu umwenda aho kwishima ahubwo akakugaya, akavuga se kuki ampaye umwenda yambaye. Ariko ahangaha Yonatani yikuyemo umwenda uha Dawidi, Dawidi arishima. Ni ikintu gikomeye kuko hari ibintu bye, hari igihe umuntu akora ibintu by'urukundo ugasanga ahubwo abantu wenda banabifashe nabi. Ariko ahangaha hari imisomo, yiyambuye imyenda ageza n'ubwo yiyambura umukandara abiha Dawidi, Dawidi arishima. Ntabwo yarakaye ngo se ngo gukigwa nkuburiye, ugira amahirwe yagira umukuburira. Ariko Yonatani yari umwana w'umwami, yarabayeho neza. Dawidi yari yamenyereye ubuzima bwo mu ishyamba, ariko akaba intwari muri we. Imana yamukize mu butwari, yaramutoranije, bivuga ngo Imana yagutoranije ntukisuzugure.
ahantu hose yahagushyiriye Imana yagutoranije ifashe Dawidi muteretsi bwami ariko bitubutse ku rukundo Yonatani agaragaje yaramukunze Sawuli nawe aravuga ati ibi ntabwo byacira ngwino mubanisha ngwino mubane mu rugo Imana iduha urukundo Imana iduha inshuti nziza zitagira uburyarya kandi natwe tuba inshuti nziza ku bandi mwene data Imana iguze n'umuntu ugukunda kandi ukugirira umumaro mu izina rya Yesu kadusenge Mana turagushimye kubwo ijambo ryawe ryiza n'ijambo ritweretse urukundo Yonatani yakunze Dawidi cyane amukunda nk'uko yikunda bituma na Sawuli akunda Dawidi amushyira mu rugo kugira ngo babane abo bantu urwo rukundo rwabo kandi rwabyaye umusaruro Mana uduha urukundo rw'ukunda bene data kandi uduha inshuti nziza zitaturyarya kugira ngo n'ukuri tubashe gukora ubushake bwawe tunezerewe urakoze Mana y'amahoro ijambo ryawe mwami rishora imizi mu baryumva n'abazaryumva buri wese azatekereze kandi uduhe kurangwa n'urukundo kuko nicyo wadusigiye Yesu waravuze ngo ikizamenyesha abandi ko turi abawe niko tuzakundana uduhe gukunda rubidushoboze wongere buduteremo mu minsi nk'iyi iminsi igaragara ko urukundo rwakonje ariko Mana hari icyo wahindura urukundo rukongera rukaza mu bwoko bwawe abantu bakongera bagakundana kandi hatari mu buryarya urabishoboye wa Mana we kandi turabyiringiye kuzadushoboza kugira ngo icyoje gikomeze kuba icyawe byose tubisabye mu izina rya Yesu amen amen Yesu niwe shuti yawe